Haleluya, muraho neza, ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Uyu ni wa mwanya mwiza rero tuganira ku ijambo ry'Imana ndetse tugashimira Imana ibyo iba yadukoreye kubw'imirimo n'ibitangaza. Imana ihora itugirira neza, niyo mpamvu natwe tutazigera ducika intege cyangwa ngo turekere kuba twashima cyangwa ngo dusenge, kuko uko bwije n'uko bukeye tubona kugira neza kw'Imana. Reka tubanze turirimbe ino ndirimbo kugira ngo tubone n'uko tujya mu ijambo ry'Imana. Murakoze. Bagenzi mungana i Siyoni, mureke mbabaze uyu munsi, murumva mwizeye kunesha cyangwa se mwizeye kuneshwa? Musuzume ibyangombwa byanyu, murebe ko byuzuye neza. Nimusanga bituzuye neza, muzabe Imana ibafashe. Bagenzi mungana i Siyoni, mureke mbabaze uyu munsi, murumva mwizeye kunesha cyangwa se mwizeye kuneshwa? Musuzume ibyangombwa byanyu, murebe ko byuzuye neza. Nimusanga bituzuye neza, musabe Imana ibafashe. Nta musirikare ku rugamba ujya ugenda adafite intwaro, nta n'umugenzi mu rugendo ujya ugenda adafite impamba. Nta musirikare ku rugamba ujya ugenda adafite intwaro, nta n'umugenzi mu rugendo ujya ugenda adafite impamba. Mugaragu w'Imana Dawidi ajya kunesha Goliyati, siko yari umunyembaraga, n'ibanga yagendanaga, yari afite intwaro gusenga, akagira intwaro kwizera, agendana n'Imana iteka, yubahisha imirimo ye. Mugaragu w'Imana Dawidi ajya kunesha Goliyati, siko yari umunyembaraga, n'ibanga yagendanaga, yari afite intwaro gusenga, akagira intwaro kwizera, agendana n'Imana iteka, yubahisha imirimo ye. Nta musirikare ku rugamba ujya ugenda adafite intwaro, nta n'umugenzi mu rugendo ujya ugenda adafite impamba. Nta musirikare ku rugamba ujya ugenda adafite intwaro, nta n'umugenzi mu rugendo ujya ugenda adafite impamba. Nta musirikare ku rugamba ujya ugenda adafite intwaro, nta n'umugenzi mu rugendo ujya ugenda adafite impamba. Haleluya. Ngo nta musirikare ku rugamba ujya ugenda adafite intwaro, kandi nta n'umugenzi mu rugendo ujya ugenda adafite impamba. Ese ubundi wa mugani, ugiye mu rugamba udafite intwaro, ubwo waba ugiye kurwana iki? Ni ikibazo nagakwiye kuba nibaza nawe ukibaza. Kandi ngo nta mugenzi mu rugendo ujya ugenda adafite impamba. Biterwa n'urugendo ugiyemo. Hari urugendo ujyamo uzi rurangira zino saha, ariko ku bagenzi tujya mu ijuru ntabwo uzi ngo urugendo urimo ruzarangira ryari, ntabwo uzi ngo urugendo urimo uzarusoza ryari. Niyo mpamvu udakwiye kugenda udafite impamba. Haleluya, ndabasuhuje nanone. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana rero tudatinze, bitewe n'umwanya tuba dufite, tuganire ku ijambo ry'Imana tugiye gusanga. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto, turasoma igice cya 10, turahera ku murongo wa 4. Yego, turasoma umurongo wa 3 n'umurongo wa 4. Kadusome mu izina rya Yesu. Ngo kuko nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Amina, haleluya. Reka dukomeze dusome n'umurongo wa 5. Ngo dukubita hasi impaka z'ikintu cyose kishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana, ngo dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose, ngo tubigomororere Kristo. Amina, haleluya, amen. Reka tuganire kuri iri jambo gatoya. Ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, ntiturwana mu buryo bw'abantu. Amina, haleluya. Urugendo tujyamo rw'inzira y'agakiza turugendamo twambaye imibiri y'abantu, kuko uwapfuye byose biba birangiye, niko twizera. Iyo wamaze gupfa byose biba birangiye. Niyo mpamvu rero muri uru rugendo tugenda twambaye umubiri w'abantu. Ariko nubwo tugenda twambaye umubiri nk'uw'abantu, ngo ntiturwana mu buryo bw'abantu. Amina, haleluya. Urugamba turwana nk'abakristo ntabwo tururwana rwo gutera amakofi cyangwa kugenda duterurana duturana hasi nk'uko abantu basanzwe barwana, cyangwa turwanishe intwaro zo kurasana cyangwa izindi ntwaro zitandukanye. Urugamba turwana, nubwo tururwana twambaye umubiri nk'uw'abantu, ariko ntabwo tururwana nk'uko abantu barwana. Amina, haleluya. Reka tubigendanemo neza, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu. Amina, haleluya. Intwaro z'intambara turwana ntabwo ari izi dusanzwe tubona n'amaso yacu, ntabwo ari izi dusanzwe tuzi, zino zirwana intambara zisanzwe. Oya, intwaro zacu ntabwo ari nk'iz'abantu. Amina, haleluya. Kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Amina, haleluya. Izo mbaraga zacu turwanisha ntabwo ari iz'abantu nk'iz'abantu nk'izi ngizi. Imbaraga zacu turwanisha ni imbaraga dukura mu masengesho. Amina, haleluya. Ni imbaraga dukura mu kuba imbere y'Imana, ni imbaraga dukura mu gusenga, ni imbaraga dukura mu gushaka Imana uko bwije n'uko bukeye, ni imbaraga dukura mu gukiranuka, ni imbaraga dukura mu gusenga twiyirije ubusa, ni imbaraga dukura mu gusenga dushishikaye dushyizeho umwete, ni imbaraga dukura mu gukiranuka, ni imbaraga dukura mu kubaha Imana. Amina, haleluya. Imana ishimwe cyane. Ngo dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Amina, haleluya. Hari umuririmbyi uherutse kumfasha, araririmba ngo ibitavuga Imana byose nibituze, kuko twebwe wowe yagiriye neza turahari kandi turayishima. Amina, haleluya. Ibitavuga Imana byose bituze, kuko abo yagiriye neza duhari tuyishima. Amina, haleluya. Rero ngo dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyire hejuru kurwanya kumenya Imana. Amina, haleluya. Mu masengesho ikintu cyose cyishyire hejuru kurwanya kumenya Imana, ibyo bitavuga Imana neza, ibyo byose intwaro zacu zibikubita hasi mu izina rya Yesu. Amina, haleluya. Ngo dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomororere Kristo. Amina, haleluya. Dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima. Intwaro turwanisha ntabwo bisaba kuba wabonye cyangwa umuntu agambiriye uhari. Oya, dufata mpiri ibitekerezwa. Amina, haleluya. Mu gusenga dufata mpiri ibintu bikiri mu ntekerezo z'ababigambiriye. Amina, haleluya. Imana ishimwe cyane. Dufata mpiri rero ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomororere Kristo. Imana ishimwe cyane. Mu gusenga harimo izindi mbaraga, mu gusenga habamo guhishurirwa, kuba imbere y'Imana cyane habamo kumenyeshwa. Iyo usenga cyane kandi ukunda kuba imbere y'Imana, Imana irakumenyesha. Iyo usenga Imana irakuvugisha, Imana ikakwereka ibizaba, Imana ikakwereka ibikiri mu bitekerezwa by'abantu. Imana ishimwe cyane. Rero mbifuje gusenga rero nk'uko twatangiye turirimba ngo nta musirikare ku rugamba ujya ugenda adafite intwaro, kandi nta mugenzi mu rugendo ujya ugenda adafite impamba. Ndiko nawe mu Kristo nje kukubwira uno mugoroba ngo wigenda udafite intwaro. Kandi ijambo ry'Imana yatubwiye ngo intwaro turwanisha si nk'iz'abantu nk'izi ngizi, ntabwo uzazigura ku isoko. Intwaro turwanisha muri uru rugamba rwo gukiranuka, uru rugamba abakirisito barwana, ntabwo intwaro uzazigura ku isoko. Ni intwaro ziva mu gusenga, ni intwaro ziva mu gushaka Imana. Amina, haleluya. Kuko iyo ubaye imbere y'Imana cyane, nibwo ikumenyesha ibyo bitekerezwa. Iyo ubaye imbere y'Imana cyane, gusenga bikingura amarembo, gusenga bikingura ijuru, gusenga harimo izindi mbaraga. Amina, haleluya. Izo mbaraga rero, iyo ntwaro nta yindi twe turwanisha uretse intwaro yo gusenga, uretse intwaro yo kuba imbere y'Imana, uretse intwaro yo gushaka Imana cyane. Amina, haleluya. Ndetse n'intwaro yo kwizera, intwaro yo kwizera no kuba imbere y'Imana, kwirinda ibyaha n'ibicumuro, niyo ntwaro turwanisha. Mwene data rero, ntabwo wajya muri uru rugamba udafite izo ntwaro. Gusa waba ugiye kurwana muri uru rugamba, nta musirikare ku rugamba ujya ugenda adafite intwaro. Natwe rero turi mu rugamba, turwana na Satani. Amina, haleluya. Turwana na Satani ndetse n'ibitavuga Imana. Amina, haleluya. Turwana na Satani n'ibitavuga Imana neza. Amina. Kuko hari ibivuga Imana, hari abavuga Imana batayivuga neza. Iyo niyo ntambara turwana rero nk'abakristo. Mwene data rero, ndakwinginga ngo usenge Imana, ushake Imana, ube imbere y'Imana. Kwizera niyo ntwaro, gusenga niyo ntwaro, kuba imbere y'Imana rero ndabikwifurije. Ukomeze kugera kwizera, ushake Imana cyane, usenge, kuko nizo ntwaro uzarwanisha kandi nizo ntwaro zizagutsindishiriza muri uru rugamba tubamo. Imana iguhe umugisha. Amen. Murakoze.